Umva nkubwire, haguruka ahangaha kuvuga utava hakira neza, ntiwongeye kandi no kunkora. Hagarara neza aho kuwugira ubwenge, ubundi waje wasinze. Rega wa mwana, turwaye n'imigongo. Nimba uzi ko urwaye umugongo, si ukuza kuhera heza kuri njyewe, ngira ukuza gutera isemi, ngira ukuza kugwaho. Mabuja, kwe gusakuza. Urabizi ko urukundo rurasaza. Ndebera kado, ndebera imbesi yamaje yanesheje umutwe imbesha bene ubundi wawe. Muze. Amafaranga ni mabi, amafaranga ni mabi. Nakubwiye ngo wezi wirinda kugira ngo ugeze ahangaha mu gipangu ahangaha. Mabuja. Ninde nakubujije inshuro zingahe zo gufungurira imbwa ziza kuvogera cyo gipangu? Ariko mabuja, nasanze ko chéri wawe. Ubundi ninde hano wakugejeje? Nse mu maso. Abenshi wanjye se mumfuke, umfute amaso, yamfukuye, wamfukuye umuntu umfute mu maso se ni Chéri. Basi yanjye. Chéri wanjye, chéri wanjye. Ese chéri kweli ba romantique, sibyo? Romantique se, romantique y'iki? Basi mbabarira. Mubaretse iki? Nari ngukumbuye rwose. Ndakubwiye ngo ntiwongere kunyegera, ndakubwiye ngo ntiwongere kunyegera. Chéri, uri sérieuse cyangwa uri gukina? Wapi? Winsekera. Wapi, wapi? Urabona njye ndi guseka, winsekera, uraza umbaza iki? Byagenze, waraye neza se? Ibyo narara neza ntazi ibyo. Umugoroba Nagukureba. naguhamagaye urakompozi, ndavuga ati Wari uri kumbaza iki? Ntabwo bwakwira nakubona. Nyine wari uri kumbaza iki? Identity wowe nari mfite ku buryo unduhira mu matwi. Umva ngo bwe mwihuse, ibihe byarangiranye n'ibihe byabyo, chéri yarangiranye n'igihe cyacyo, wowe ntabwo ukigezweho, n'abanye abandi bakurenze beza bafite n'amafaranga. Chéri wanjye, ndi kureba cyangwa ibi uri kunkora kweri, nta gakino uri kunyuza, ntabwo. Ni agakino se? Urabona nabyutse kugira ngo nyine nawe, urabona nabyutse kugira ngo nyine nawe se, nyine nawe uri igiki? Ntiwongere kunkoraho, ntiwongere kunkoraho, ndakwiyana. Nakubwiye ngo ibihe byanjye n'ibihe byacu. Iyi ni prank kweri, iyi ni prank. Ni prank, ni prank. Ese ntiwongere kunkoraho, ndakwiyamye, ntiwongere kunkoraho kandi. Sure se? Uraza uneshye se nese byarangiye n'igihe cyacu. Chéri se ni ibiryo uri kuza? Chéri se ni ibiki? Igihe cyose tumaze dukundana ugihindura ubusa kweri. Umva, ntunere umujinya. Dukundana byararangiye, nimba hit twakundanye twarayirebye, byararangiye. Wizuneshe se chéri, chéri, chéri se, chéri ni ibiki? Uri mu kahe gace? Wowe pimisha amaso yawe cyangwa upimishe n'ubwonko bwawe, wowe se abandi mu kahe gace? Ko bindenze. Byari byakurenga se, birakurenga, birenga n'uko ungana ahubwo. Umva nkubwiye, ntiwongere kunkoraho, do not touch me, umva neza, ntiwongere kunkoraho. Umusatsi umvuyeho kweri. Wari wakuvaho. Umva nkubwire, humuka nkubwire, urumva nabonye undi mwiza unakuruta, unafite n'amafaranga, kanswembe siruzi unese semye. Chéri, ahantu basi washatse kujya ni nkujyane mihe kweri? Ahantu Sibyo? washatse kujya hajye nahahe ubwo se urahajya uruwe wo kuhajya, uraba udashinga ngo ubyine. Cyokoze ntekereza ubwonko bwari bwagukunze, nkatekereza aho bwari bwavuye bukagira, nkumva nanjye nasaze wowe ukunda imbesire nkawe. Yesu we se, Yesu we yiki ahubwo? Ninkora mu bwonko kweri. Nimba ino prank, mbabarira, ibintu uri kunkora. Urumva naje nje ari prank, ariko ndeba umuntu, umva nkubwiye. Oya, chéri, nimba Ahubwo ntunere nimba iseseme. unakina ntugakine utyo kweri. Wongeye kunkoraho, niwongeye kunkoraho nyine se, ndi gukina nawe, ndi gukina nawe njyewe ntabwo ekiraho, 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 ekiraho. Chéri. Umva Basi. nkubwire. Nimba Chéri, ugende ubyite nyoko cyangwa ufite iki, ufite niko babivuga, ugende gushaka undi uhamagara chéri, ntiwongeye kuza uneshye seme umbwira ngo chéri, urumva unyaruvuga ngo chéri, chéri, chéri. Bya bintu koko ndabona byahinduye isura kweri, ntabwo bikiri Winese ibintu winese by'imikino se. kweri, chéri. Mpashikarawe, umva nkubwire, inde ngo chéri, ariko kamaze nkubwire, ndakwiyamye. N'undi munsi wa mbesire. Chérie, N'undi ibihe munsi. byiza twagiranye kweri urabyirengagije, ubikubye na zero. Umva, nakubwiye ngo ibihe byanjyanye n'ibihe byabyo. Kandi Urumva chérie- neza, byanjyanye n'ibihe byabyo. Amafaranga ni mabi, urumva? Ngo amafaranga ari mabi? Reka gushukwa n'amafaranga, kuko amafaranga narahanahurira n'urukundo na gato. Amafaranga Urukundo muzayarya urukundo ashire, rwanjye. urumva, nasoza no gushira. Nakubwiye ngo Akwiruka mu nakubwiye ngo urukundo nimba no kugeza simbizi, urumva, akugira ngo wowe nongeye gukunda, nanjye nakunda imbwa bikagira. Izina aho kugira ngo ubure kweri, sibyo? Aho kugira ngo ubure pfukamye kweri, sibyo? None ngeza Nimba ari na kuyinginga. prank, nimba ari na prank uri kumbona. Ariko izo prank, izo prank wazanira misisemi urawangiye, naje ari prank nagukoreye. Ubu koko kuba mfukamye hano kuri iri taka biragushimishije koko, eh? Ubu ushaka unaryama, kuko ibyo ntabwo binde ubundi ndagukingura hano kadogo. Ngiye kuba mfukamye gutya. Kadogo. Kandi mabuja. Vaya hano, vaya hano, tebuka, tebuka uze hano umbwire iyi minsi yose bagiye hano mu gipangu. Wambabare waretse kunyubahuka kweri, basi ukananyubagira. Vaya hano, vaya hano. Mabuja. Hagarara hano, hagarara hano wingwaho ko nakubwiye ngo ujye ukingura abantu, nakubwiye ngo ujye ukingurira imbwa. Ariko mabuja, narinzi ko ari chérie wawe. Wabibwiwe nande? Wabibwiwe nande? Se ko buri gihe mbona aza ahangaha, njye wabimura? Ahangaha ni njye uhaba njyenyine, ku buryo umva ko iyi ngegera ari chérie wanjye. Ahubwo mabuja, ugenda atunguwe no kubona. Hagarara hano. Ubundi ibintu wigize ni ibiki? Ibintu wigize muri icyo gipangu ni ibiki? Ibintu nigize? Ibintu wigize ni ibiki? Ariko mabuja, igihe urandenganya. Chérie, Ziba niko chérie, uyu mukozi Nawe wawe nawe zi. uramurenganya kweri. Nawe zi, nawe zi. Ubu nabakubitana, ubu nabakubitana. Ariko mabuja, gira impuhwe, kuko urabona nsanzwe nzi ko muba muri kumwe. Arabizi rwose, usibye n'uyu mukozi w'iwanyu, na hano mu mudugudu nta muntu utazi ko dukundana kweri. Kandi ni kenshi. Umva nkubwire, ubundi kamaze nkubwire. Amafaranga ni mabi, amafaranga ni mabi. Nakubwiye ngo wowe ziba wenda, nakubwiye ngo ugeze ahangaha mu gipangu ahangaha. Mabuja. Ninde nakubujije inshuro zingahe zo gufungurira imbwa ziza kuvogera icyo gipangu? Ariko mabuja, nasanzwe ko ari chérie wawe. Ubundi wowe ninde hano wakugejeje? Umva nkubwire, ako gasuzuguro, agasuzuguro, uzi ko nagusohokana nkubwiye, fata ibanga Kugira usohokana usuzugure ugenda kugeza ahangaha. ahangaha. Mabuja, gira Njye impuhwe. nataha bikagira inzira, sibyo? Umva rero nkubwire. Ariko Umva nkubwire. ibi bintu Haguruka haguruka. uzabyicuza Haguruka, kweri, hagarara sibyo? nkubwire. Ibi bintu Ziba, uzabyicuza ziba, kweri, ziba. sibyo? Ndavuze ngo mu minota itarenze ingahe, niko mvuze, fata imbwa mbona washyize hanze y'igipangu. Imbwa chérie? Haguruka, haguruka, haguruka mbona bakureba inyuma y'igipangu. Fata umusore, uzongera gukingura iyi ngegera uzasohokana. Tugende, Abishoboye tugende. Ataza akanagisanga aho ngaho ko gisa angegerawe bikabitera umuntu stress. Chérie, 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 ngegera gusa. Hagarara munyonzi. Njye ntabwo ndi umunyonzi, njye ndi umushoferi. Wiriwe mwa. Yego muzigo. N'amakuru yawe si wa muhungu? Amakuru ni meza muzigo. Ndagira ngo Narinde kwihuta rero. Umva gatoya, ariko nkubwire, ntabwo ndasoza nkukubaza. Ndabona inaha ngaho uhamenyereye. Cyane. Uwakubaza se hari ikibazo wa mwana we? Ni senkisa kumbaza. Senkisa Ndi kwihuta, ngiye mu kazi, mbwira vuba vuba. Ndagira ngo nshaka kukubaza ku mukobwa bita Garasi ku gipangu cyabo, ndagira ngo niba uhazi uba wahandangira wa mwana we. Wa Garasi? Yee. Reka do, aho ngaho uri mu biki? Mabuja, nari ndi gukora amasuku. Amaraso mbombi kwikanga. Mabuja, mbabarira rwose, none hanagushaka gukubitwa, ibyo unkoreye mu kanya birahagije, mbabarira. Ese urabona ikintu nakurusha atari ukuri? Bagenda ufungure abantu bose ubonye hano cyo gipangu, nicyo kugira n'ingegera zose zibone. Ariko mabuja, jyewe urandenganya, ni ubwa mbere uriya muntu aje hano. Wimbwira amagambo menshi, ibyo byarangiye. Ahubwo hari umuntu ashiranyije kuza kunsura, urumva? Ugabanye wa munwa, dore umuntu ugira kurenza, ugabanye. Mabuja, ngira ngo umuntu ugiye buriya. Umva nkubwire n'akandi kantu. Ni umukire, afite amafaranga, akavuga ngo umukure amafaranga, kandi n'inya wanza aramugurira akantu, ntubizi ko niyo nabonye dosiye ari inya ahubwo Ndabizi. umugurira. Agiye kuza, ugabanye ibintu byinshi by'amagambo menshi, sibyo? Mabuja, ntabwo ngira amagambo nyine no kujya, reka buriya nanjye mba ngira ngo niwe niyo namwikura 500 nanjye Ibyo rero kumukuraho amafaranga ujye yamukuraho amaze kurenga muri icyo gipangu, ariko nageza ujye wigira umwana mwiza, nanjye rega simba umwana mubi, erega nuko wangushize ukaza. None agiye kuza? Agiye kuza, ubu ngubu twavuganye ko agiye kuza. Umva nawe, ni ukuri kw'Imana, 1000 cya amasaha wa mwana we, gabanya intwari. Oya, si ugiye kureba uwo mukobwa se? Si umukobwa ugiye kureba? Iyi ni umukobwa rwose. Ni 500 aho ngaho. Wa mwana we rero, utambangamiye, sibyo? Mfasha ndaguha amafaranga inoti y'1000. Igihumbi kari makenya. Ujya korera Imana, ari gukorera Imana. Icara tugenda, ariko uri kunyereza, urarenzaho nawe kunywa agacyayi. Oya, nta kibazo, ibintu biriho. Icara twihute, icara twihuta, ndi kwihuta ngiye mu kazi. Umusaza nkawe ugiye kureba. Ese sha, ndabwira gute koko? Simuze utangiye kugwa tutari twanagerayo. Wigeje imbere ntaricara wa mwana we, ko ubu urangezayo. Icara tugende muze, uri kunyereza, ngiye mu kazi. Ujya ngaho, twagiye. Kandi icyo cyatanu uba ugifite. Mva kumwe kado ni umukire, afite imodoka, ubu ngubu agiye kuza parike rava hariya ku muhanda. Wakoze? Ay, ndetse ndakubeshya, wowe tegereza. Ko mpabuje kumubwira, buriya nta n'impamvu utakundwa n'abantu b'abakire bafite amafaranga, kumva? Niyo Reka nawe uri mpamvu. mwiza, reka nawe uri mwiza. Reka dogo, nse kuvuga ngo kumenyera kwawe nibyo ntanga gatuma mvuga nabi. Aho kamubwire, izi fanta muri firigo zashije, mu kanya ninkuhamagara ngo ujye kuzanira fanta, ujye uba uri hafi, utagenda kure kwa kundi kuzibona. Aya, ntabwo najya se ko icyo umpembera, ntabwo najya kure. Okay, rero ube hafi, ntujye kure, kandi ugabanye ibintu byo kuza umenyera abashyitsi cyane, kuko chéri wanjye yanga agasuzuguro. Na ubaza umuntu w'umukire ntakundana n'abantu bajagaraye uko ubona gutya ameze. Ariko mpabuje reka mubwire, we barahenze ko ndi umuntu ufite amafaranga, nanjye kugira ngo ukire ntabwo. Kadogo. Kandi none se naribi rero, nayo wagize niyo nyiri wo wahombeye. Kora ndayagira. Subizi ko Oya, ndabizi, mabuja. Subizi ko nkukunda, subizi ko nkwishyura neza, si wizi ko nkukora buri kimwe cyose. Umbabarire uyu munsi ntunenguye. Ariko mabuja, nawe kari akantu kuzanamo ko kubita umuntu, mabuja. Ese ihangane, ubu sinakubabaje hano ku itakamana, nakubabaje? Nta kibazo, ese ko amafaranga nta kibazo. Ariko nta kibazo, sibyo? Ihangane nyine, ibyabaye ni umujinya. Nta kibazo. Ariko ntibongeye kuzongera gufungura abantu hirya nkakura. Ubu se chéri wanjye namuze aparitse imodoka akawinjigira nyiri irinjiye, yinjiye hano ngije kureba nje gasi, ubu se yavuga ngo iki? Mabuja, reka nkubwire. Ubu ntiyatanyanga kubera izo mpamvu. Nta kibazo, gore kanye ku marembo, ntegereze mu mukire wa Kanze ndagiye, kanze ndebe ko mutigeze, ndebe ko araza, ariko ube hafi, sibyo? Nta ndajya kure. Kadonari. Nta ndajya kure. Ugume aho ngaho, ntari ugume hafi aho. Watwara gake waca kumhurudukana koko. Urabona ubu unyiciye igare, ubu ugiye kureba abakobwa. Uze ubaye iki kandi? Urantwara gutya kuko urabona ndi imifuka y'ibijumba koko, wa mwana we. Se muze, ko tugezeho ni ukugira ngo utanyishyura, wakicara tukagenda. Umva iki gicucu. Dore ngaha twahageze. Urantwara gutya, ngenda umufuka w'ibijumba koko. Muze rero twumvikane, ntabwo waba wanyiciye igare. Ibyo nabyo iki gihe bifite ubuze, urajya ngo ni Icyo tugenda tugezeho. Ndakwiyamye, ndakwiyamye. Gisaza, ubu ni ukugira ngo utanyishyura. Ni isoni, ntakwishe simbuza amafaranga wanjye. Ntacare tugende nyine, ngaha tugeze si kwa Ukuntu uri Garaso ushaka. kuza, ukuntu uri kuza unkwita mu mikuku, ngenda cyagikoma. Muze wakicara tukagenda ushaka. Ngo ngo ntinagenda n'amaguru. Urahazi se? Ntanabariza nkuko mbarije abandi. Icare tugenda, ubu ni ukugira ngo utanyishyura, ndagenda gakeya. Wangegeraho. Kandi umenye ko ari bibiri, urabizi. Hamba rugenda gicucu. Ntabwo utangiye kunyiheshwa 1000. Muze rero twahageze, dore ngaha tumereze ibyo bibiri nigendere, ndabona hano niho kwa Garosi. Ni bibiri, gira ngo kwihuta, ngiye mu kazi. Kubera uhangegege se wa gicucu, ubonye inzu nyongeza amafaranga Muze kumvikana utangiye ngaho. kunuka aka kanya, si 2000 nakubwiye? Ntubone nshaje wa, umva rero nkubwize ukuri, ayo ndaguha wakira ayo ngayo. Nyine zana ibyo bibiri nakunda. Kuza ku igare no kuza ku indege tufata. Ese muzabona aha ngaho manje? Nzana nkwereke, yagarure, ngiye yagarure. Muze wamuha amafaranga yanjye tutari twashwana. Reka ubucucu, niba uzi ko nkora kuri banki, umbwira nkongereze. Saza by'iki gihe naho ugiye ntabwo birakugwa amahoro wabisaza. Cyokora ni mu bazungu ntabwo mvuze byose. Yewe, naragenze ndabona. Kandi ariko ibi bintu nzabitwika ryari koko? Sha, mbona nakoze amasuku, nta kuntu nagize. Mabuja nawe aba ari kwiyirishwa ibintu sha. Maze mu kanya nta muntu uzi. Nta kundi nyine. Ubu si. Cyagiye ubundi cyanyobejera ubaha niho koko hirambaraga se yanyobeje. Mana yanjye, nazayishakisha nkayibwira Bwiza. Ndabona hafunguye ariko manza barize. Mon bébé, bimeze bitera? Ko ari umusazi waza baza mu mbuga batamaze no kwaza undi se ninde waje gushakana? Reka gakino mukobwa, usuranyibagiwe mon bébé. Ahantu nge nkuzi. Hamwe se cyangwa ahantu? Umuntu se yaba ari we cyangwa kaze maze mamagara se umuntu yaba ari we? Aka ni agahomamunwa wa mukobwa we, ni njyewe chéri wawe. Ninde? Chéri bivuge mu kizungu se? Ese wikwise cyangwa ugenda umva none ubwo we ni wowe ke? Ikirenze ikindi pe, ntago nayobye pe. Ninje mo bébé, chéri, honey, sweet, mutima urase. Ariko sinandukana ni wowe njya mvugana nawe. Vuga ngo ni njye mutima wawe. Noneho nkundwa ni wowe njye amezi 3 maze mvugana nawe, nivuganaga nawe n'umuze. Nje ndakuzi, nakubonye ku foto kuri Facebook. Uzinde? Wowe mutima. Mutima wanjye rero ukamubwira ntunere umwaku. Chéri, nagutera umwa. Wagisaza we, ntumure ko mbona kihira impangishwa se. Haguruka kuvuga yose hava hatera ninda, haguruka vuba vuba. Ariko si muko urenda Haguruka, wahura hasi reka mbesire. Koko ntabwo uzi ko naje kutiki yanjye wa mukobwa we? Banza ukora neza igihe bagushyira ngo abanze murebe neza. Ah, ngahe ndamwumve pe. Ibyi ihagurutse yakuneshe se tubyumvikane hatujya n'uwumva uri kumamagara iryo jambo. Mon bébé. Hatumva n'uri kumamagara iryo jambo wambesire we. Hagurutse. Ndabizi urukundo ruravuna. Ntugwe, umva nkubwire, haguruka ahangaha kuvuga yavuga ntiwongeye kandi no kunkora hagarara neza aho kuwugira ubwe ubundi waje wasinze. Rega wa mwana turwaye n'imigongo. Nimba uzi ko urwaye umugongo si kuza kuheraheza kuri njyewe ngiye kuza gutera isemi ngiye kuza kugwaho. Mabuja kwe gusa. Ndabizi ko urukundo rurasaza. Ndebera kado, ndebera imbesire amaje yanesheje umutwe imbesha none ubundi wawe urwaye. Ngo muze. Ugenda kungubita koko mwabana. Nawe ujya kwano. Urangubise. Mabuja. Mugirira impuhwe, mabuja mugirira impuhwe no yungu yumenya kakuze. Yamenya akakuze naje kunesha umutwe. Hako se mabuja kambaza. Uyu niwe bose bavugaga uri muzanga. Ndibira yambwiye ngo mfite imodoka ngo mfite amazu i Kigali ngo ni wa mbesire umva utaneye n'umujinya. Bose mabuja ugira ni urukuko muri muze. Ariko ubundi ni cyane cyane yasinze ubundi waje wasinze. Nasinze urukundo wa mwana we wa muceri. Urukundo wanjye gera. Mariya yetse ari mu ijuru. Mabuja wakwanga. Ariko se kado uyu ntabwo nanze ubundi ko tuyo twakundanaga ngo ni hejuru y'imbesire ngo nabonye amakire. Mabuja byihorera. Shaka amazi akanagukubita ubundi ukagenda. Ako mabuja. Wareka. Mabuja wanyimo. Nje gupfira aha ngaha ko. Umva nkubwire. Mabuja wanyimo. Nje gupfira aha ngaha. Mabuja byihorera. Mabuja, umva nkubwire. Ni njyewe ugize Mbare agahinda. rimwe mbare kabiri wamvaniye ino saza aha ngaha mu gipangu. Ako mabuja ngo tubonye boss, ngo tubonye Ngo mbonye umukire ubu ukuntu nakubwiraga ngo mbonye umukire. Tino ako Tino waramubonye. Tino uko byari biri. Mbese igisaza biza biza sheri. Amagambo meza yambwira. Mabuja ni wombye. Ukubita agakihwereje kino kigoryi. Mabuja ni njye uwombye. Shaka navuze ngo ndamukura sha. Umva mbarire nyamvuye wofi hano mu gipangu. Ako uramize. Muze akira mabuja gira amahane. Oya mabuja gira amahane akira. Reka mwisohore. Oya mabuja. Reka mwisohore. Mabuja baba. Nawe nyura hano. Reka mwisohore. Natuma kugufata nawe. Akira umwumwe. Reka mwisohore. Dire nyura hano. Fata n'ibiyete byawe. Fata agasiga hano mu gipangu. Uzongera kugaruka hano. Urumva uzongera kugaruka hano. Kankwiyamye ubyumva. Uzongera kugaruka hano. Nyura hano. Nyura hano. Utanywa n'amaboko yawe. Dore nyura hano ngaho. Uzongera kugaruka hano. Wambe sire uzabona. Ngegerawe.